ariko vava we nyumva ko yitabye imana na nubu sindasinzira birisariye umuntu wese ndee barabona ko mfite umunaniro kubera iyihe mpamvu twakoze amakosa menshi hari uburyo ki twari kuvugamo iriya nkuru kandi kagirira niyo vava yari kwitaba imana n'ubundi ariko yari kugira umumaro isiga mu muryango we inkuru twari gukora niyo zari kuba ari z'ubuvugizi ntihari kubura ikintu gisigara mu muryango wo kwa vava nta n'umuntu wari kuba afite urubanza ariko uyu munsi wa none twakoze ibiganiro duhakana abandi twemera ariko tutemeza ko ubwo burwayi bukomeye ibyo twavugaga byoroheje birangira umuntu apfuye kabiri twagiye twafa sinzi uwahaye Bosco Empire sinzi uwamuhaga ama video mwagiye munagenderaho cyane yego twagiye dukunda kugenderaho tukabona video ngo akeneye igihumbi cyuzura naho n'ibyashize twebwe tukaza dukotinga ibyo bintu dushingiye ku bivuzwe ariko nkwibutse ko nago najya mu rukiko mvuga ngo Bosco yaranshutse kuko nanjye sindi ikimara kitazi iki ubwenge ariko isi yose ibyumve navuye muri plaka njyewe nta plaka zongera kujyamo abantu babyumva plaka nayivuyemo kandi bayirimo babivemo nk'ubu ndamutse mpfuye ko abantu mufite wese ashimwe z'uburyarya nakubona ku irimbi imana ikama ikantiza umwuka akakuzukana indabo naziguhekenyesha nazikunigisha DJ Brian ambwiye ngo ndi ivumbi nk'uko nagiye mbyumva mu biganiro ntago nakwihutira kujya kumutuka yego ahubwo nakwihutira kwibaza impamvu anyise icyo kintu yego no guhindura icyo kintu jihad avuze ngo siniborose nakwicara iminota 30 yego nkavuga ngo kuki jihad wananze muri ibi bintu avuze ngo siniborose nkabitekereza nkakuramo igisubizo aho kugira ngo njye kwicara nere kamera musubize uzi ko twizeye rero mu video yanjye ku muhanda ndi gusunda mu kabaga kuki nicaranye nawe Yes, reka nongere mbasuze nti bifuriza gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo dukomeze dusenge cyane kubera ko nibe tuba turimo nabi ubwabyo birakomeye kandi biradukomereye kasuza abantu bari mu Rwanda nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda mbona kujya nsuza abantu bari muri diaspora mbabwira ngo turabakunda cyane kandi dukunda ibiganiro umutugezaho umunsi ku munsi aka kanya turi kumwe n'abaturirwa babiri aribo Pastor Juste ndetse na byukuri abajyanye Noheli uyu munsi bahuye nshaka kujya tuganire nabo tuganire ku nsanganyamatsiko zitandukanye z'ibyagiye bivugwa cyangwa se z'ibyagiye bivugwa kuri iyi mihanda mumeze neza pasajiste tumeze neza njye meze neza abo meze gute noheri washobora kuba atameze neza ubya njyewe iyo bukeye nkabona burije gihumeye ku mwuka abazima mba meze neza tayari wamaze no kubibona ko meze neza niba ndi kumwe na Pasteur Juste ndetse n'abadukurikiye bakaba bari kubona ko ndi kuvuga bikemera urumva ko meze neza ndashima Imana aya nibyo tugomba gushima Imana mu byiza n'ibibi yego cyangwa kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu cyangwa se tuze gutangira ikiganiro cyacu tuganira ku bintu bitandukanye byagiye bigaragara muri showbiz nyuma yuko Dore Imbogo agiye mu bitaro bikaza kuvuga ko yuko ari prank yapanzwe ndetse nyuma hakaza kugaragara na video avuga amagambo akomeye avuga yuko abazagaruka i Kigali bazaza basaba imbabazi inshuti ze cyangwa se abantu batandukanye bagiye bavuga nabi ndetse nyuma yaho tuza kumva n'urupfu rwe yuko yitabye Imana benshi banga kubyumva ndetse mbere yaho mwe mwagiye mukora ibiganiro bitanyikwa bavuga ati irani pranka bamuvuga yuko biri hari ibintu ushaka kuba byarapanzwe na Dr. Yemu kugira ngo babone ngo igihumbi cy'idolari ariko utwaje kubona amakuru atari meza y'incamugongo yuko Dore Imbogo yamaze kwitaba Imana gakanyereka mayere kuri passagiste mubaze ngo
urupfu rwe cyangwa se kuba yaritabye Imana wabyakiriye gute abantu mudukurikiranye Imana ibaho umugisha urupfu rwa vava rwadusigiye icyo bita isomo yego gusa ni kuri bamwe ari nabo mbona wagirango rwabaye byishimo ari nabo mbona wagirango niwo mwanya babonye wo kuvuga kugira ngo bacuruze cyo koze hari nabo rwazamuriye amacano yari yaraguye hasi yarasinziriye ubwo rongewe urupfu rwa vava rwa mbere ikigisho ku buzima bwanjye bwongeye gutuma nkizwa bwa kabiri wowe noherwa wabyakiriye gute ya icyo navuga njya nkunda kubwira abantu ngo twajyaga dutinya urupfu niko muririmbyi yavuze ariko ngo Yesu aza kurugira irembo umusaraba niwe bendera ryacu abakijijwe bivuze ngo twemeye n'isoni zawe kuko ari gutira gute gutuneshereza ntabwo ngiye na noheri byatumye nitekereza ndavuga ibyo nakoreye muri showbiz byose ni byiza ese uyu munsi ndamutse mpfuye nakakirwa n'Imana cyangwa n'abadayimoni najya mu ijuru cyangwa narimbuka ndavuga ngo nkiye kongera nkisubiramo nkijonjora nkamenya ngaho njya ndihe aho ndi kuva ni hehe nkamenya ngo ndakorera ijuru nk'umuntu uritaha ndakorera isi nk'umuntu yivamo vava yahaye abantu ibyishimo yahaye abantu showbiz ariko Imana yaje kumugirira neza we abone n'uwo mwanya wo kwicuza abonye n'umwanya wo kuvuga ati uwo nababaje mugene mumubwira mbabarire ariko wemere ko hari abantu bapfa bakenyutse bibaho rwose umuntu agapfa atanavuze umuntu agapfa atanagurutse rwose ugatandukana n'umuntu ukumva ngo warapfuye kwibaza ko twe turi kumwe byagenze bite rero urupfu rwa vava rwatumye nongera kubana n'Imana ubu njye n'Imana turagatiga kubiranyije rwatumye nongera kwegera Imana rutuma nongera kuba abato rutuma nongera kuba abakuru rutuma nongera gutekereza navuga ni reka nsenge ndaza kwifashisha amashusho cyangwa se ibyagiye bivugwa mu mashusho agiye asakazwa ngo kuri za Twitter cyangwa se za Instagram bavuga yuko hari agatsiko k'abantu bagera muri bane yego abo bahari harimo passagiste harimo byukura bajyane Noheri hakazamo Pastor Claude hakazamo n'uwitwa Bosco Impaya ngabo bose aribo ngo bahagaze ndetse banashinyagurira ngo uwitwa Vava ngo cyane cyane ko bashobora kuba ngo baratumye hari n'abantu batigeze boreza amafaranga kandi bari kuyoreza ari uko bumvishe yuko ngo muri ijwi rya rubanda ndetse mwayikwetirizaga abantu kuvuga yuko batagomba gutanga amafaranga bitewe n'uko birango ari umupango wa panswe juste ukibona ziriya video zasakajwe ku mbuga nkoranyambaga bakanakora n'amaspace atandukanye cyane cyane ko ari nabo bagiye bafatira imyanzuro bavuga yuko bagiye gutangira kujya bafata channel zabo bakaziripotinga izindi ngo bakajya bakora unsubscribe bakavanaho subscribe kugira ngo zisigare ari zero wabyakiriye gute nkibona biriya bintu umutima warandiye ariko vava we nyumva ko yitabye Imana na n'ubu sindasinzira bibisabye umuntu wese ndeba arabona ko mfite umunaniro kubera iyihe mpamvu twakoze amakosa menshi hari uburyo ki twari kuvugamo iriya nkuru kandi kagirira niyo vava yari kwitaba Imana n'ubundi ariko yari kugira umumaro isiga mu muryango we inkuru twari gukora niyo zari kuba ari z'ubuvugizi ntihari kubura ikintu gisigara mu muryango wo kwa vava nta n'umuntu wari kuba afite urubanza ariko uyu munsi wa none twakoze ibiganiro duhakana abandi twemera ariko tutemeza ko ubwo burwayi bukomeye ibyo twavugaga byoroheje birangira umuntu apfuye kabiri twagiye twafa sinzi uwahaye Bosco Impaya sinzi uwamuhaga amavideo mwagiye munagenderaho cyane yego twagiye dukunda kugenderaho tukabona video ngo akeneye igihumbi cyuzura naho n'ibyashize twebwe tukaza dukotinga ibyo bintu dushingiye ku bivuzwe ariko nkwibutse ko nago najya mu rukiko mvuga ngo Bosco yaranshutse kuko nanjye sindi ikimara kitazi iki ubwenge uri umwana muto ntabwo ndi umwana muto niyo mpamvu rero nabwise yose ndavuga ni njye ku rwanjye uruhare mumbabarire ndavuga nti mumbabarire kubera ko impamvu nari ndimo nsaba imbabazi ni uko njye icyo nakoze nyiza kandi nzi icyaha nakoze urumva buri muntu wese amenya icyo yakoze abandi rero nimba bumva ari umunyenga ibyo nibibareba ariko njye nabwiye abantu mumbabarire kuko
urumva byari byageze kure abantu bose bafata twatu video batwegeranya bakatwegeranya bakaduhahana muri uko kuduhahana urumva twageze na kure rero izo video kugera ku rubwazo nubwo umuntu aba yarasabye imbabazi ntago nakubeshya ingaruka tuzayiba nubwo numva ngo nubwo abantu batubabarira ariko ubu ingaruka izabaho kandi uzawe ubibona gusa Imana izantabare ntizanshyire nk'ingaruka n'abantu ndabashimira ko bamwe bagiye bambabarira abandi ntibarabyumva ariko nge byanyigereje agakiza ubu ndi umukirisitu ubohejejwe bushya ni icyarimwe gishya uba kakanya ushobora kumanika ibiganza byo ugasaba imbabazi cyangwa se ukemera icyaha cy'ibyo wakoze ukabisaba n'imbabazi abanyarwanda amayi uretse no kumanika ibiganza na kwikurunga hasi kuko erega buriya reka nkubwire umuntu udafite umutima uca bugufi nta mwuka wera abafite mvuga ngo mu gihe uzabona umuntu ari kwikakaza ujye umenya ko uwo muntu nta mwuka wera aragira mu buzima bwe nubona umuntu ahugurwa ntahugure ujye umenya ko uwo muntu nta mwuka wera yabaye igicamuke ujye ubimenya umuntu wese ku isi hano tuzakosa turanakosa ariko umuntu wese yakagombye kumenya mu ruhande abamo nimba yakosheje yakagombye kumenya no gusaba imbabazi uwo yakosereje uyu munsi wa none rega bishatse ngo ndi umunyarwanda ntacyo yaba yaramariye abantu twebwe twagiye tubona abantu umuntu yarisha umuryango akawumara akawumaraho hagasigara umuntu umwe wa muntu umwe wasigaye abona umuntu wamwiciye we agahaguruka agatera intambwe uwiciwe akagenda agahimba abaza umuntu wamumariye iki umuryango yaranabivuze uti njye runaka ninjye wamwiciye urumva akamubabarira nimba rero ibyo byaragiye bibaho bishatse ngo igihugu cyacu kuri ndi umunyarwanda nimba hari abantu bakikakaza bakumva ko ikosa bakoze batarisabira imbabazi bagomba kwinangira imitima bakaba bakinangiye imitima ubwabyo ni ikibazo ni n'ikigeragezo ni ikintu gikomeye bene nk'uwo muntu n'ubundi ntago arasengera nimba yaranasengeye cyangwa se akaba ari imirimo bakora y'imana ntago aba yarabatijwe bakwiriye kongera kujyanwa muri yorodani none wowe niki wicuza kano kanya njyewe nta kintu nicuza ariko njyewe icyo navuga ibiganiro byose nagiye nkora ku ma YouTube guhera ku bya kera kugeza n'ubu ngubu iby'abantu bagiye babonamo ikosa byaragiye mbisabira imbabazi ati gute bura ntabwo turi intungane kuko na Yesu yageze ku musaraba ikiboko kimuri aravuga ngo data nimba bishoboka iki gikombe kindenga wabyumvishije ntabwo yabivuze ari uko mu ijuru batari bamweretse ko azahura n'iyi mibabaro bari babumbuye igitabo yabibonye ariko hari aho bigera ukavuga ngo naho imbaraga z'imana ariyo mpamvu ndi gushimira pasiteri Juste ko hari ahantu yavuye ari naho yageze kuko niba n'umugabo nk'uyu ngende ndamushimira cyane Juste ni umwe mu bapasiteri baca bugufi kuri kamera aha nibyo ariko hakaba hari abantu b'intagondwa ijosi bamubona bakumva ko ibyo akoze ngo ari ubugwari nyamara gusaba imbabazi ntabwo ari ubugwari ahubwo ni ubutwari rero icyo navuga ni iki icyo nshatse kuvuga ni ukuvuga ngo bantu mudukurikira mu biganiro byacu bya buri munsi ntabwo turi shyashya ariko namwe ntabwo muri shyashya kuko hari aho murengera namwe mukadutuka bamwe bakarwara depresiyo bitewe n'iyo komenti bari kwakira ariko ndashimira imana ko ngira ngo urabibona sinkijya ku ma social media mvuga ibintu byinshi yego sigaye njyewe mvuga ijambo ry'imana nkajya aho nsesengura utuntu tutacumuza abantu nabwo kugira ngo nze muri showbiz mpa abantu ibyishimo ariko ubu ngubu namaze kumenya ko ngomba kuza muri social media muri showbiz nje kugira ngo byibura nanjye ngire umuntu nkurura mugire umunyago imana izavuga ati nkubukiye kuri uyu muntu wahaye wabwirije agakiza ukamubwiriza ubutumwa bwiza wamaze inyota nicyo nubu mu bandi bantu bashyirwa mu majwi hagarukamo mugenzi wanyu nawe uyu munsi utorohewe umaze gukorerwa n'amaspesi arenga abiri cyangwa atatu uwo bamwita Pasa Claude uyu munsi bavuga ati uyu mugabo nakwiriye no kwitwira izina rya Pasa kubera ko nta kintu na kimwe yakoze nakwiriye no kongera kuvugira kuri izi mbuga kubera ko n'ubupasiteri bwe nta kintu na kimwe twabibonyemo uwo muvugaho iki Juste Ezekiel oya duhe kuri nuza kuri Pasa Claude bo Pasa Claude icya mbere ni umuntu w'umugabo
ariko izina afite n'ibikorwa avuga na ibyo akora ni ibintu bihabanye n'inshuti yawe n'inshuti yanjye yego cyo namwifuriza hari imyaka myinshi imana yamutunze bitavuye kuri YouTube nanacunga neza arasanga ari byo imana yamuhaye n'icyuba nacunga neza rero arasanga igihe amariye kuri YouTube kuri izi mbuga nkoranyambaga icyubahiro cye cyaragiye yego rero buriya ikintu gishobora kukwambura icyubahiro unafite ukukireka wagira gute wanakireka wakora ikiganiro ugasaba abantu imbabazi ibintu kabivamo uyu kuko uyu munsi wa none sinzi nimba batareba ko bari kugana ari habi nimba rero aho bari kugana ari habi bakagombye kubireka yakubise swate kuri bamuri iki bimushyiraho icyangiro mu bantu ageze kuri Mutesi bimushyiraho icyangiro ageze kuri Vava bimushyizeho icyangiro yego ibyo ni ibintu wenda abantu tubashije kwibuka aho hose na namwe avuze uti ndasaba imbabazi ntago ndi kumuhatira imbabazi icyakoze yakagombye kumenya yuko akicara wakininira nk'umuntu w'umupapa kandi mu myaka ye n'imyaka ye ntago imwemera gukora Venezuela yagije imyaka 50 imyaka 50 rero hari ibindi bintu yakagombye kujya gukora abuzukuru bazasigara bazigiraho ariko uyu munsi wa none sinzi nimba bareba comment ntago ngiye kumwogeraho uburimiro kuko ntagikorana nawe ahubwo we nakurikirana iki kiganiro aze kwitekerezaho yisuzume kuko hirya y'ibi ngibi nyuma y'ibi biganiro ari bubururugo abana bari bumuveho rubanda bari bumwote kumwota bwo wagira ngo biteje yabara mwose wagira ngo biteje ibinya bituma batababara ariko njye sinkubeshye ntago nahunze kubwububabare bwa comment ahubwo ibitekerezo bagiye bama muri comment buriya nimba wakiriye comment 500 zose zikuvuga nabi ziri kugutuka wakagombye kwicara ukitekerezaho nimba wakiriye comment 200 abantu 200 ni benshi icyakubwira ko ari benshi keretse bakubwiye ngo bari buzi wawe yego shango bakiriye byagusaba kuhita wimuka washaka ahantu hagari ni abantu bake bafite abantu 200 bakwicara mu yego abantu 100 mutari kumva kimwe ni benshi keretse bageze iwabo nibwo wakumva uburemere bwacyo iki hano kuri YouTube njyewe ni ibintu nakoze nk'akazi nabibwiye abantu yego ndanashima Imana none ejo bundi amayero ya mbere narayakaciye ejo bundi yego nkumva nimba nakaciye amayero nkishyura inzu nkaba nakoresheje kamera ntiyari yajemo se aya nibyo yari yajemo abo bantu rero batumye nkoresha kamera nkanishyura inzu mu byo navuze ni uko bankurikiranye aba bantu rero kuki ntajya muri comment ngo nkurikirane ibitekerezo barimo bagira ute bampereza niyo mpamvu rero nabwira Claude ngiye kureka bene ibi bintu akicara akareka kutagondeka ijosi agasaba imbabazi yego uyu munsi wa none hari abagabo nzi ntari buvugire hano bagiye birata ibigwi n'ubutunzi ariko none aha barakenye z'abantu ngiye bagiye birata amazina akomeye nziranye na runaka turaziranye na runaka turaziranye ariko abo bose babakuyeho iki amaboko bishatse kuvuga iki rero ni uko buri muntu wese mu rwe ruhande yakagombye guhagarara akicara yaba Pastor Claude akiga neza akicara akiga kuko n'ibitabo ibyo ngira ibintu nabonye kuri izi mbuga nkoranyambaga iyo ushuhije abantu mu mutwe rimwe kabiri gatatu shabirangiye ugiye imageragere sinkubeshye ntabwo ingero z'abantu 5 birangira gutyo ugiye imageragere nuva ngo rero ntago aricyo twifuza kumva ngo twicara tuvuga ngo Claude twari twaramubwiye kandi nkwibutse ko kujya amageragere si ihohoterwa banyarwanda uretse leta yacu ishyiramo imiyaga simba beza ibintu twakoze bigize ibyaha
none aha ntibabyumva babyumva bahuye n'umunyamategeko ariko basobanura ingingo kuyindi arimo abasobanura ingingo kuyinda babwira uti gutya na gutya nibwo babimenye umuntu ashaka kwicara akavuga uti sinje watumye vavarwa ariko watumye ubuvuzi butamugeraho bitewe n'imbuga nkoranyambaga uzi ko n'umuganga yamuvurana igihunga yego avuga ati ariko bite byawe bino urumva wagize umusikama hano waza kwirwaza ko n'umuganga yashobora no kumuha n'umuti udakenewe nkuko byahoze bivuga ngo bamwerezaga ngo tunini ngo tw'umutwe tugabanye igifu kubera uwo muntu yakurikiranye uyu munsi interinete igera ahantu hose noneho kimwe mu bintu nabonye kubivuga gutya kuko umuntu abyuka agashyiramo senyi sakare ibintu kuri YouTube ntagaze ko interineti ihenze yego leta imuha fagitire y'umurengera ishyiramo kugira ngo interineti tworohere njye ndi mu bihugu by'amahanga mu minsi icumi nakoresheje ibihumbi 70 by'amafaranga y'u Rwanda kuri interineti nayo utidagaduye byongereho kandi ntabwo nari naprodinze kureba WhatsApp n'ukureba WhatsApp gusohora ibiganiro no kureba inkuru ziri mu Rwanda nibyo ngibyo nari ndimo nde iminsi icumi yonyine uyu munsi rero kuba umuntu aribweye akaba afite interineti ntagaze imbaraga z'umurengera zashyizwemo kugira ngo interineti igere hose jisite akuremo ubu leta niba yanyishyuriye inzira yego ko nimba yaroroheje interineti umuntu uri hariya muri amerika hehe niwe wanyishyuriye kuko nimba afashe umwanya wo kundeba gute ntakumva ibitekerezo bampa rero pasta Claude nawe yuke ku KZTV Rwanda irebwa n'aba diaspora irebwa n'abantu bamuha ibitekerezo bariya abantu bamwandikira comment hari igitondo kimwe azabyuka asange nta n'umwe wamurebye akora ikiganiro cy'umweru kirebwa n'abantu 50 cyacano yanavuye abo bamushuka cyangwa buke mu gitondo asange KZTV Rwanda ntihari avuze ibintu bizima ikintu ntibushingireho ku bintu Jesta avuze ubuntu bw'imana iguhaye buguha abantu bakaguha ibintu abantu baguhaye bikaguhindura ugomba kuba we uyu munsi wa none shingiye kuki ku kintu avuze nubura abantu umenye ko wabuze ibintu nubura abantu ntabwo uzabona views nubura abantu bakakuvaho wabuze neza ko aya ma YouTube channel yanyu mugira wenda njye nta cano ngira ariko ama YouTube cano mugira mwari muzi ko ari umuryango Imana yabahaye bo bantu babakurikirana ejo wa prodinze mugani wa Juste ukamura umuntu ukanda subscribe cyangwa usharinga cyangwa andika comment nibwo utangira kujova ngo iyo mbimenya igusuye ugira agahinda nako nago kaza konyine kazana na nyirasenge witwa Maganya kakazana na se wabo witwa Bwihebe ukimyoza kakazana na se wabo witwa Shavu kakazana n'ijambo ryitwa ngo iyo mbimenya rero abantu bareke kuba nka narwenge bamenye ko bagomba kwicara bakisubiramo bakitekerezaho urugero uretse ko ntiyatigeze nkora ibiganiro bisesereza umuryango wa vava cyangwa se biva kuri vava nakoze ibiganiro nyakwigendera kiri muzima nsa nk'ubivugaho ndi kugenda mu munyenga w'abantu nari ndi kumwe nabo ariko nza kwisubiramo ku gasaro mpamagaza Dr. M nyakwigendera atararwara cyane ngo anarembe nsaba imbabazi Dr. M nyakwigendera musaba imbabazi muri icyo kiganiro burya kiriya gafatirana ngo ngire ubwenge umwuka w'imana nsuwe mbishingukemo ibi bintu by'aba bantu byo kuvuga kuri vava no kuri Dr. M nari ngiye gukora ikosa riremereye rero ikintu jisite akoze cyo guca bugufi ni ikintu cyiza uzi ko aka kanya hakaba hari utu video nanjye turi gutrendingwa banyijyanije n'abantu kwitwa ibyo wavuze ibyo navuze bibi yego ariko imana yarebye ngo wa mwana we ndabona ugiye kuguruka yita inkata yita ifata ururimi rwanjye ikataho gato cyangwa se inkata amababa mpita mbishinguka hakiri kare n'ubu nari ngiye kujya urugero naricara abantu ubu nanjye yomba video yanjye iri gucaho nk'iya Bosco yimpa cyangwa iya Claude harimo ngo yaririje koko mu by'ukuri nari kuba narazize iki nta cano ufite ngo ndi kwa prodinga nta kamera nta piano naki nari kuba ndi kuruhira icy'ubundi kuza umuntu akamba bitanu nkaza kuvuga amabwebwe y'amangambure ariyo mpamvu urafashe umwanzuro ejo bundi nzabatizwa bajiste bazabahari nge nzabatizwa nanjye nzaza
namwe muzaba muhanye nahisemo kwivugira Yesu no kujya nsesengura ibintu bifite ahantu bikuru umuntu erega nesho tutavuye muri ibi bintu reba nka jitera agiye gupfa cyagiye yari kinga kaboko Bosco yipaza kavuga ngo ni plan nge nahigerera apfa maguru akavaho da buretse gato ndahigerera buriya nahise niga ikintu gikomeye niyo mpamvu juste wakoze ikintu cyiza ejo urarwaye bavuga ati juste ntacyo mu pranka yavuye mu mapranka y'aba bantu yo kugendera mu bantu ariko cyagihe impamvu wari ugiye gupfa abantu bakagira ngo ni pranka bakakwangisha abantu ngira ngo warabibonye narabibonye rega nge mpamvu bakagusiga umwanda bari kubivuga nka byumva icyo twakoreye vava impamvu ari kukivuga nka cyumva nuko nje bakinkoreye nka burumfa ibaze ko nje wundi umusore navuze gute ngo reka mfate igitoki ndeye kujya mu rugo rw'umutambyi mbakoboko nkuko birivuga nje kureba niba ari plaka koko kandi kiragi wiba ko juste nange yari maze imisa nyataka nabandi banyataka ariko ndavuga ngo nukuri niba yakoze impanuka ntabwo ndi bwishimire ibi byabaye kuri mugenzi wanjye kandi nje kureba niba ari ukuri nange mabanyarwanda iki ukuri nyage usanga nukuri ariko kubera YouTube channel hano hanze kubera ama views abantu bakegereje barwa ngo nitwubaka juste tukavuga koko tukagaragaza ukuri ko arwaye wabyo musene zari ni sari n'ubugome ntabwo turi bubone views ibi byabaye kuri vava na amashari ni yaragiye gupfarega nje mageze ariko Bosco iparaga ngo juste ngo ni umwe skoro ngo bamwe ari mu gatanda ngo kamere na toilette ngo bamushiramo ni salomo ngo barahimba ngo yisiza amaraso yinka ariko mwo kagira imana ma mugwize na ati jiste ati yagiye gusengera mu gahantu ejo nabonye ikiganiro kinayo rwose abigarukaho ati yagiye gusengera mu gojete ngo yigusengera umugore ngo baramukubita koko badi uyu mugore jiste yagiye gusengera bari bari kurwana se hakazamo amaraso gute reka mbabwire shuti zanyu impamvu abantu duhura n'ibibazo abantu ntibatuvugire ndetse n'abantu bagasigikira abanzi bacu bari kuturwanya twageze mu bihe bibi nuko abantu basanzwe batumenyereye mu bintu bya pranka cyane yego batari ngo koko ni pranka ariko isi yose ibyumve navuye muri pranka njyewe nta pranka izongera kujyamo abantu babyumva pranka nayivuyemo kandi bayirimo babivemo hari ibiganiro nagiye nkora abayobozi babona bakabura ndinjije abantu bizi babona bambona bakabura ndinjije abandi ngo turi ku mutwe abambwira turi igikatsi abambwira turi ikima yibobo abambwira turi ingegera yacu iduha amavi yuzi oya namaze kubona ko ni abantu abantu badukunda ahubwo bakunda ibituvamo njye nta n'umuntu urampfasha kuko navuze aya mangambura ahubwo bagiye bamva ikimise nyibona kuko nari ifite abantu nasobanaga nabo mu gusenga ariko batangiye kuba nijanditse mu gakundi k'abantu bakina amapuranka bamvaho umugiye kujya nkora inkuru zururutse imitima y'abantu zomora abantu ariko mbonera no kubwira aba basesenguzi niba musesengura koko nimusesengure inkuru zidasesereza imiryango y'abantu nibyo navuze kare nk'ubu ndamutse mpfuye ko abantu mufite yesu ashimwe z'uburyarya nakubona kwirimbi imana ikama ikantiza umwuka nkakuzukana indabo naziguhekenyesha nazikunigisha niba unkunda bimere ko iri muzima ntaragira atsikirwa nge reka nkubwire DJ Brian ambwiye ngo ndi ivumbi nkuko nagiye mbyumva mu biganiro ntago nakwihutira kujya ku mutuka yego ahubwo nakwihutira kwibaza impamvu anyise icyo kintu yego no guhindura icyo kintu jihad avuze ngo siniborose nakwicara iminota 30 yego navuga ngo kuki jihad wananze muri ibi bintu avuze ngo siniborose nkabitekereza nkakuramo igisubizo aho kugira ngo nge kwicara nere kamera musubize yego hako nibyo abantu bakora guha kuko icyambere nimba umuntu arabamama bajye bavuga uti shaka uburetse uturansuzugura uturaje nawe uzabone ubabana babo barabonye rero umuntu nimba yaragutanze mu kintu akabaza icyo kintu kimwubahire na kimwubahire nimba hari ikintu akubwiye byonyine kuba yicaye mu kiganiro ari wowe yicaye ari kukuvuga banza uvuga uti ni ukubera iki none ahangaha jihad na DJ Brian banyicayeho wakagombye kwicara ukabitekerezaho neza ubwabyo bikaguha iki umurongo ntago ari igihe cyo guhita utera kamera uhita utondora uburyo ki DJ Brian yabatijwe kandi nta nkunga wamuteye nta nubwo ari wamubyaje agakiza
uhita ubitondora ibyo bintu byose ongeraho nibi narya niwawe ntanataha niwawe nagenda mu modoka ya ngo ubundi kucya mvuzeho kucya nyubahutse akavuga gutya n'ikindi bukore kugira ngo agaciro kanje kagaruke kuri we basi yongera nganireho neza kuba ari kumvuga kucya ari kumvuga nabi ubwabyo byakagombye kuguha isomo nimba inshuti zawe warazinaniwe nimba abavandimwe warabananiwe nimba imiryango warayinaniwe wakagombye kuvuta kuki none angara iviriho ibihumbi bingahe bineza amatwi barimo bamvuga gutya na gutya ni iki nakora ese ubu koko abo bantu bamwicaho nta kintu umuntu yakoze ariko kubera yuko nago shitani yatuma utekereza ikintu cyiza igihe cyose shitani ahora tuyobya urashaka nyine kudushyira ahantu hatari heza atwambura inshuti hari naho tubeshyira shitani jisite shitani nawe amaze kugorwa umuntu abaye unagonga ijosi bwa mbere baramuhannye n'iyumvishe bwa kabiri bwa gatatu bwa gatanu bwa gatatu bwa cumi neza tiye uzi ko twizeye wowe muri videwo yanjye ku muhanda ndi gusunda mu kabari kuki niciranye nawe njye ni njye wagenda kuki niciranye nawe cyaje ndi kubyina mu kabari sunda ndi kunywa n'inzoga niba wazanye videwo yishyira ku mihanda kuki niciranye nawe njyewe noheri naravuze ngo noheri wo kuri social media agomba gutandukana kabiri ariko umenya ko nanateye intambwe nkaza nkakureba muraniyunga cyane hanyuma ibi bintu nta hantu bihuriye n'ibindi icyo yaragikoze ariko hari umuntu umwe yavuze ngo ibyaha dukora hari ingaruka bizajya bituzanira zirahari umuntu umwe witwa Ezekiyeli yafashe amarikode ndi guterekana no mu diaspora we wahunze harimo n'amajwi y'urukozasoni ayazana mu mihanda ndamubwira ngo Ezekiye imana nkorera nubwo ndi umupfapfa ariko niyunze nayo nongeye kwizuza nayo nk'uko yobo yavuze ngo yuzuze nayo ubu n'amahoro ndavuga ngo nawe ugiye kubikwereka ejo bundi urugo rwe rutaruzamo mbarambara si ingaruka zo kwibasira abantu zo kwibasira imiryango y'abandi jihadi hari amajwi yagiye asize hanze ariko ndi na buriyane yavuga ndavuga aya majwi aciye kuri dayimanike niba ari dayimanike dayinamike aciyeho kuko ari njye bari kwibasa ku mihanda ngo porofote noheri nta kintu nahindura izina rigasa koko niwo ndiwe niyo mpamvu nashaka kuvuga ngo Ezekiyeli cyangwa se abantu kuvuga ngo DJ Boy niyo yabatijwe umugani w'uyu ngo yabatijwe ngo ari puranka naba nawe yarabatijwe abatizwa ku munwa no ku rurimi no mu nda na hehe hose wowe se wowe uri ijosi ry'ibibi wasenze ibikize wiraniye hehe inshuti yanjye utaranirwa agaranigira ngo ijoro rihafi namaze gushyira agapira hasi ibyaha byanjye nabyemeye hagati y'umutwe n'umuzigo haba harimo ingata abantu rero ntibakira agapira hasi kuko niba jihadi agusesengwe akavuga ngo ntibwaretse tugahindura batagira insengero nabyo byongereho yego batagira insengero ariko baretse abantu bitiriwe izina ry'imana tugahindura ibyo dukora ibyo tuvuga tugasa n'ibyo tuvuga tugasa nka bibiliya tuvuga niba usa nk'ubufu ugasa nk'ubufu waba usa nk'amakara ukera ugasa nk'amakara niba utiborosa tukabimenya kandi akavuga ngo kutiborosa ntabwo bashyize kuba kamenya ari mabi bashyizwe nko mu kanwa kiwe haturukamo amagambo y'urukozasoni amagambo y'umwanda nicyo bashatse kuvuga amagambo atakubaka amagambo asenya rero kwiborosa ntabwo yari kuzana uburoso na korogati ubwo yahise yumva ibindi yari guhindura akajya aganira neza yego bimwe ya magambo meza amuvamo niko kwari kwiborosa yego akihana agahindukira erega reka nkwereke ubu si pasiteri twicaye mu kiganiro nta rutugu rukura ngo rusumbe izosi ibyaha byose nakora ndi porofete ariko uyu nguni yabihereye ubushingano ndamutse mpfuye ntabwo nakwishyingura ndamutse mpfuye pasiteri nahaboneke bavuga ati cya noheri cyarimbutse ndamutse ngiye muri yorodani nkibatiza bavuga ngo niyidumba gusa kuko nta pasiteri uhari ngo agire ute avuga ati ndakwirije mu izina rya data n'iry'umwe n'iry'umwuka we icyo ni icya kabiri ndamutse nsezeranye mwazana umugore ntabwo nava ngo ndasezeranye bavuga ati noheri yishyingiye ariko pasiteri ari bavuga ati noheri yagize ute yakoze ubukwe yashyingiwe tujye twubaha twubahe na titire z'abapatitire turiho ariko tubone turebe uyu mwite umuhanuzi ngo neze kiye si mwite umuhanuzi n'ubu ngo ni karosi niba adahindura mbivugiye kuri kamera ngo bahindure baze bihane babe nk'uko yihariye babe nk'uko jisite yihariye bazire mu murimo w'imana binjiremo neza
amarira y'abantu bababaje amarira y'abantu barafashije bakabazana ku mihanda bakabigisha kweditinga bakabigisha kwa prodinga bakabigisha kurya ku ifaranga rya YouTube bakabatenguha bazabona ishyaka mbikubwira iyanga urabivuze ndabivuze niyo napfejo niyo napfejo bundi niyo napfa mbere na jiste yazaga vati noriye rero yabivuze nimutihana ngo mugaruke mu murimo w'Imana Imana bamwe baratirizwa amageragere abandi bagiye gukubitwa amavide mu tubari dore bajyaga bava ngo noho ino musinzi ngo niwe unywa yoga kandi baraya ngo rasinde ngo ndasinda ndanabyemera ko nyanywa nemera ibyaha byanjye ariko niwe bambere banyanywa tunasangira hamwe nibazima ngo tagaragare ngo bajye kubagwa bati turayanywa wabonye nka iza cyari shacagihe ariko Imana igitwikuru ati nanywe le petit mitsingi nazimene reka mbivuge ko yavuze ko nanywe inzoga yari yazikubise arazimenagura maze Imana igiye gushya ku mugaragaro urazimwa kwa kutazimenyere ukazinywa buturi ugakora ibyaha ukajya mu mihanda ukavuza induru ngo wa musenzi we ngo umaze ngo cumi na zirindwi ngo uriho ngo nguhe ibi bintu byagiye bijya hanze ariko bageze kuri Noheli babishyira hanze witwa Baraka ngo neza Moses izanywa ntiwazibona uri kumva neza ni abantu twagiye dusangira ahubwo nibaze babataza babate ahubwo Noheli ndi umukiranutsi jite sindi umukiranutsi icyaha cyose kibaye nagikoze ngisabira imbabazi uzuye ariko bo bigize imfuri ntibashaka kuvugisha ukuri bigize abakristo bigize abantu baremereye ariko Imana izajya ibagaragaza uzira puraka yaheze kera ukuntu Imana yishyigikiye yayikoreyemo ngo umugore yagita none igaragaza n'amayoga anywa yanywaga inzoga tutabizi Mosesi anywa inzoga tutabimenye ejo nibwo yabyemeye kuri kamera rero tujye twemera ibyaha dukora njye Juste ndamukunda Juste niwe muntu kuva naza kuri YouTube nagiye mbona suko twicaranye wajya uca bugufi ava ati mumbabare agaca bugufi uri kuba muhanuzi w'ikibuno warumurika waje kuri kamera aza mutera ubwoba ngo urapfuye akamuha n'iminsi ngo urugo rwe rurarange Juste ntabwo yamusabye imbabazi kuko amwanze yavuze ati mbabarire wasa Imana ni nyinshi wasanga ari kumuteza ibyo bidayimoni bikanamukindura none se ntabwo tuzi abantu bakubitwa n'impanuka tutazi ko zije z'indogano rega Satani arakora n'Imana irakora rero shuti yanjye mudukurikiranye cyakora ndashimira Jihadi na DJ Buriane n'abandi bantu babashe kudukurikirana bakajonjora no muri gospel bati ntibibasira sakira gusa bakerekana ibyaha by'umuntu nk'umuntu yoma itangazamo kwitaza gushyira ibyaha byanjye hanze ntabwo rero gukizwa neza nabaga inzoga buturi ariko niyo wambona nk'inko ntabwo waza kuncaho urubanza wowe urinde ucira urubanza kandi ntegereje umunsi w'urubanza nka Bosco yimpaye yanyise umupfubuzi naramubwiye ngo ugire Imana abantu bapfubura ahubwo barabuze bapfubura bakaza kuvuga ibintu by'ibigambo by'ibishema ariko ndashimira Imana ko nsigaye ndi umukristo amen amen njye no kubatizwa mbicyaremwe gishya oya tuzaza rwose umuntu witwa Bosco yimpaye umuvuga w'iki Juste n'umuntu wari wahagarariye ubahereza amakuru amwe n'amwe kandi runaka ari ibyo yagiye akata akabibahereza mu bundi buryo ugasanga namwe mubikoreyemo ibyaha njye Bosco yipaya ukuntu mufata nk'umuntu waje kuri iyi mihanda yayizeho ariko areba ku ruhande rw'inyungu ntiyita ku bihombo bishobora kuzamubaho yego ni umuntu waje amakuru ye yiganjemo gukubita adafite ikintu atinya ariko byinshi nyine ari puranga n'ubusanzwe mu makuru ye kuko nimba uvuze ngo sinakoze impanuka hari urupapuro rwo muri polisi hari karite jone ya moto moto iraparitse ikamyo ya ngonze irahari urumva ni hano kwa Kabuga ubwo kandi social media igera kure ibitaro byamvuye biri hari clinic yo kurenzira hari ifite ibyangombwa saba akora mu bifefe fagitire y'imiti irahari uko umubiri umeze barabireba abantu na n'ubu inkovu ntizirakira urumva ntizirasibanga noneho kazi ukavuga ngo ni prank icyo kintu yego noneho abari bagiye gufasha Juste ntibamfasha uretse ko Imana igira neza nahise nkina mu buryo bworoshye sinzi ukuntu byagenze mpita nkira ariko na banesera umafi cumi na zingahe mu minsi nk'ibiri wowe ukabwira abantu ngo si prank ngo ni prank nkanaza nka kuyisangira umuhanda nkakubwira iyo urabona ari prank waramusanze njyewe narafashe
imodoka ndagenda yantwaraga kwa muganga ndavuga nti uyu mugabo ari gutuma ntafashwa ni nayo mpamvu umutima unjya kuko byabaye kuri vava sinibukanje byambayeho urumva niyo mpamvu umutima unjya nkagira ibyo nishinze tuwageze utse uti ndabona ari pranka dukorana ikiganira hano kuko buri uzi impamvu mba ndi gutanga ingero nge nkunda gukoresha kuri mu bintu byose yego buriya iyaza agize nk'ibyago nge njya ntangira kuragaragara akagira nk'ibindi binanganiraho gutyo cyangwa guhita mfungwa amezi atandatu yego buriya bunini ubona avuga nta nubwo yamagurutsa gutyo nge njya nkirukura ahagaragara nuko abantu babinyangira mba ngiye guha umuntu nkamubwira uti ibi bintu urabona ari pranka buriya iyo yongera akavuga ngo ni agakora nk'ibindi biganiro nari kumwiyereka ari ukuntu mba ntuje buriya ngiye ndatuza nkanavuga makeya niyo mpamvu nkunda gusaba imbabazi cyane kuko nanje kubera isi ntabwo tuyiho tuzayirambaho ariko byuze nimba tuyiriho twakagombye kuyibaho abantu bakazagira ikintu tubasigira yes umuryango n'umuryango mugari nyarwanda ukaje uvuga uti hari hariho umuntu witwa Gajeste yabaga kuri YouTube yatangiye gutya asoza gutya asoza muri ubu buryo mubureka nkubwire nka Vava giye neza cyane kuko Vava yaraje arishakisha ubwabyo tukibona iwabo ni ikintu cyatweretse ko uyu mwana yishakishije yari yarabumbishije amatafari yaratumbishije n'amabuye mu bushobozi bwo gutanga ibiganiro ubwo ko Vava nta kandi kazi yari afite yego mu gutanga ibiganiro gusa nimwe yakoze n'ibyo bikorwa abasha kwigurira ijipo nziza ikanzu nziza abasha no kwiyitaho abasha no guhagarara buri muntu wese azajya abona Vava no kwita ku bana agahita abona ko ari umustari kandi koko ameze neza afata n'umwanya wo kwita ku bana uwamuteye inkunga uwo ari wese Imana imuha umugisha ni ukuri uyu munsi wa none rero Bosco Empire nabonye yatangiye gusohora ibiganiro ngo abanyamakuru bashatse kumuroga ibiki n'ibiki ngo ariko ngo wagiye gukora wenyine ngo ameze nk'uri mu kavumo yihishe biriya umunyabyaha ahunga ntacyo nirukanyije uyu munsi wa none rero icyo ni ikimenyetso cy'uko imitima irimo irabarya nyamaze nabagiriye inama mwanga kunyumva zekeri nkugiriye inama ushatse wareka ibyo biganiro nta bintu uzabikuramo ukihana zekeri dore cyane abarigejeje 40,000 wari ugeze ahantu heza mwibutse ko ari n'izi 100,000 ngahe ziburirwa irengero cyane mwibutse ko ari n'izi 100,000 ngahe zimanuka nyiraza agakuramo ibyo akuramo rwose akavuga uti biranze rero uyu munsi gifite agaciro ni ukubana n'abantu neza amahoro aho umuntu yakosheje umuntu agasaba imbabazi mu gihe ugitsimbaraye rero ngo nta ruhare rwawe rubi rurimo nico kibazo kandi abantu none se nimba nta ruhare rubi kuki kuki abantu bakureye kari gucicika eh kari guci akagusezero bwa tu video twaba kagucicika video kanje kari nimba none ndi hano ntaravuze nabe video yangira gucicikana mu biki nimba koroda taravuze nabe video iri gucicikana mu biki nimba Bosco Empire ataravuze nabi video ze ziri kugenda video ze ziri gucicikana mu bihe nari video nabonye ndari Bosco Ezekiel na Pastor Claude na Bosco Empire barusha kimugwiza yaje akavuga uti mutubabarire gutwika bizadukora naye bavuze ati burura ko banza kubikoreshwa n'izabugo baturashaje genda uje gushaka kupa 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 jaride ziwaje ni ukuvuga ngo abantu tujye tunubahana tunubahane jewe ntago navuye ibyo ba DJ Brianne bavuze gwenda hari bakumva ariko ikibazo niba ari bwumva basi ni mutumva ibya DJ Brianne mwumva ibyanjye nge twasangiye nge twagendanye twagiranye gute mu byumve birafeze iki ni igihe cyo kugira ngo ibyo bintu mwabagamo mu bive mu nkuko nanjye nabivuye basi zeke natumva ibya Pastor Juste yumve ngeye twasangiye petit mitsingi habyibuka ko twasangiye erega cyo tuvugisha ukuri ubu njye rereka mubwiza ukuri hari umuntu utanzi ko ntaca no mfite ko ntaca no mfite hari umuntu utanzi njye cyo nabwira aba nka Ezekiel Noheli YouTube yagiyeho atabona ibiryo yego yego yagiyeho nta myambaro afite
yakagombye kubahiriza ibitekerezo by'aba YouTubers. Yego. Cyo ni cyambere. Aba YouTubers ubwo ni nk'uko ba DJ Brian baba baje bakavuga. Nabandi bantu kabiri. Yakagombye kwibuka ku mitungo yaba afite. Byibuze 99% kwijana. Yabihahishije YouTube. Akubaha ibitekerezo byo muri comment n'abamwandikira kuri WhatsApp tutamenye ibyo akabyuba yego ni kureza kiyeri ndi kwibwira ariko ikibazo yo turi kuvuga gutya baraza ubu baraje uraje wumve eze kiyeri afite ihirwe rimwe kuko Imana iramuziye none mbabwiza ukuri nitwa profete Noheli ndabivuze nimushaka muzakata aka kantu mugashyire hanze akumva eze kiyeri Imana irakuziye wiruke kera ko no guhagara ugatuti ngo baguhereze indirimbo byari byaranze ariko Imana yagutunze kamera igaho kwicara igaho kuvugira uhavugira amangambure uhavugira ubugoryi n'uhavugira amagambo mazima eze cyafitirwe rimwe ryo kupfuka makabwira Imana ngo witeka ingarutse imbere yawe ninje wawe neze kirira amazina yanjye yombi mbabarira nakoze ubugoryi mvamo mu buntu bwawe nikura mu nguge ninja damu wemeye gushuka ngashukika ingaruka Imana ikamubabarira kongera ikamukundisha abantu ariko eze kera utuvugana narabihamya agira ngo ndamubeshye bwa mbere bawe cyane yawe izava ku murugo kandi uzabibona sinabimubwe aranuka ngo ndije pagane ngo ntacyo ndicyo eze kera utihana Imana irakuziye Imana irakuziye kandi kiri cyane uburaje mvuze zo kiyeri uburaje uje kuvugira abandi ngo Noheli ngo yatuvuze ngo yakuvuze nange ravuga mvuze ze kiyeri rukundo wibuka kima wibuka katabaro usenga no kugira ngo bakujyane ku meza urye kiriya gitoki bikaba ikibazo wibuka wavuye wambara amapantaro natsigenda usigaye wambara neza wibuka wavuye uzunguza igishira cy'umugano mu nzu ucana itodowa ariko burinjira muzuka kandi atebutera ibika ugarukira Imana atumye sinakerageje Imana ngwe muri Fubel inzu y'umusige byaranyobeye ngo nyikureho uzaha byose nzakora sinzava mu biganza by'Uwiteka nzabigwamo yego yakora abonye Jesus ameze nabazaga mu biganza by'Imana niyabyikuramo rege imisi dufite ni mike reka mbareka ni mike cyane ntago dufite imisi myinshi kuri isi basogokuru bacu ntabo tuzi banyogokuru bacu ntibariho mama wambyaye ntariho mabukwe ntariho data bukwe ntariho ni gute ntagomba gutekereza ya mana yandeze ndi muto kakura kuki nakumva iri kunyuramo urakoze cyane kuki nakumva ntago igihe cyose Imana izagihora inyura mu bavuze zo paya mandogere cyane izagifatana ba Brian bica zari yawe na jihad avuze uti mwe nimwiborosa mwebwe nimugira gute mwebwe nabonye n'umuntu witwa Skaitu yabikozeho we yanabirukanye nabonye yabirukanye ariko ngiye cyose icyo ndeba kuko bene izo nkuru nazivuyemo ahubwo icyo ndeba abantu nibere eze cyane na Claude na Bosco nibere kumva amagambo arimo ababwirwa ngo bumve ko bari kubuharabika cyangwa kubangisha abantu ahubwo niba yumve bayaha agaciro binini niba mara kwininira no kwisuzu basaba imbabazi niba tabikora ibyo bintu mvuze uretse muzamubireba nge nago njya nitira mucunge neza ibintu nagiye mvugira ku mbuga nkoranyambaga byose byagiye bibaho uyu munsi rero ibyo mbibabwiye nge nka jise nibyo ndi umwana mutoya n'ama YouTube yanyararemereye kurusha yanjye ndetse pe mwara namfashije zake yaramfashije yaravuze avuga ko nta niwe wangira inama yo gukora YouTube ndayikora nyine ntago nakwirengagiza ibyo naba narabakuye ubumenyi n'ibindi sinakwirengagiza n'amajoro yaraye anyaprodingira nakoze impanuka cyangwa ndi hano icyo yarakiri muzima taraba ariko none uyu munsi rero nanjye nibumva ibyo ndi kubabwira kuko nabasabye ko nta wemerewe ku telefona nuzanerefona muri bo sinzamwita kiranuka nayihaye ibiganiro ikazi TV nayihaye ibiganiro na Bosco ipana muhaye ibiganiro
Vuga ngo bose narimwe muri guca ruwaka. Oya hubwo bitewe na gahunda nihaye. Yego. Namu pasteri wahagaze cyangwa se ngo amurambikeho cyangwa se amubwire avuga ijambo rya nyuma bamone kuburenza igitaka. Mwe mwabibonye gute cyangwa se mwabyakiriye gute? Cyari cyane ko bavuze yuko ngo mu divaho yasengeraga ngo baje kumuca mu idini kubera yuko ngo yabyaye abana. Bavuga ko umwana wa mbere ngo bari bamufashe ku ngufu, umwana wa kabiri we ngo afite wabyaranye ariko ntabwo bagiye ari inkuru ndende no tuzagaruka cyangwa se nta impamvu yo kwigarukaho. Ariko mwe mwabyakiriye gute kuba nta n'umuntu ukomeye Imana yasize amavuta uhagaze hejuru y'umurambo wenda murambika ibiga cyangwa se amwatureho ibyiza? Kuba washingurwa pastor ari gusenga si igisobanuro ko ubaye warimbutse wajya mu ijuru. Icya mbere ndashimira abakoze igikorwa cyiza isanduku ikaboneka. Ndashimira abakoze igikorwa cyiza agashyingurwa mu irimbi ryiza. Yego. Ndashimira abakoze igikorwa cyiza harimo Ndimbati Gerard Mbabazi n'abandi banyamakuru nagiye mbona. Nubwo abantu bari kuvuga ngo abanyamakuru bagiye gushaka inkuru nabwo ubwo Imana ibaho umugisha kuba baragiyeyo. Yego. Kuko muri kamera zari zihari ntihazabura kamera imwe. Imana ikorera mu igitangaza tukabona yanzu vava yashakaga kubakira mama we. Irubatswe. Yego. Ntabwo hazabura igitangaza kibera kuri kamera imwe uriya mwana nabonye bavuga. Akabona umuntu umwishyurira amashuri. Rero nubwo bamwe babyita ikindi views nabwo Imana ishimwe ko yagiye zitanga. Kubera yuko hari impfu zagiye zibaza abastari na views niziboneke. Abonye n'impfu kamera muzazizanye. Ikindi bamenye ko Vava yari umustari. Yego. Ni umuntu wirwanyeho, Vava yirwanyeho. Yirwana hava mu kazi ko mu rugo yirwana ahura na Bruce Melody yirwanaho ahura n'umustari wese wo muri iki gihugu. Ukomeye. Ahubwo Imana ishimwe ku bw'umuntu wese wagize ikintu akora kikagera ku muryango wa Vava mu rwego rwo kugira ngo kiriya gikorwa cyo gushyingura kigende neza n'abantu moruga se yishyuwe ibibazo. Yego arahapi ibitaro se yarwariye yarayemo se ibyo bitaro se byamusezere hishyuwe ibibabi by'inturuzo cyangwa amafaranga? Amafaranga. None dushimira abantu bafashe ama essence yabo bakagenda bakagerayo. Rero icya mbere uretse nyine inzitwazo zanza turwane uwitabye Imana yashyinguwe neza iki undi muntu wese wumva hari uko yashyinguwe nabi ni iki yakoze kugira ngo ashyingurwe neza cyangwa se agira umutima w'umuntu akora ibisigaye? Ibyo rero kuko aracyarakaza wo gufasha uriya muryango wasenze ntahita ibirimo kuko n'ubundi Vava nimba yari yarimbutse iryo sengesho ntiryari kumukura mu irimbukiro ngo rimujyane mu ijuru. Nimba yari yageze mu ijuru ntibizatuma Imana imugarura ngo nuko nta mupasiteri wari ugize ute utamusengeye. Yego. Sibyo nakubwiye. Nimuko hari abana bavuka ntibabone ibigoma ariko abagira neza bakagwa. Bituma atitwa umwana se. Bituma batavuga ko umubyeyi yabyaye. Igifite agaciro ni uko yashyinguwe neza mu isanduku nziza abantu bakanaza. Dushimira n'abantu ba biriya Nyamasheke baratabaye n'ab'i Kigali by'umwihariko baratabaye. Imana ibahe umugisha. Hari n'abajya baturuka n'undi mama nabonye waturutse hanze nayo waje. Yego. Rero by'ukuri Imana ibahe umugisha. Ahubwo umuntu wese wagiraga icyo ubona Vava yaramugiriye neza agira ukuntu yegera akomeza afasha uriya muryango. Kandi ndabizi neza ko erega ineza tubagira nta yindi turaganira no mu kanwa kacu hari igihe havamo amagambo meza ntabwo igihe cyose havuye mama we. Ariko Vava we yarasetsaga yavugishaga ukuri yaraganiraga nyine yatanze byinshi. Kandi nimba umuntu ashobora gufata amafaranga agahamagara inshuti ze buri cyumweru akajya gusangira akahadepansa nk'100,000 yigomye weekend imwe guhamagara za nshuti. Yego. Ayo 80,000 akayohereza mu mavuta akavuga uti gura amabati 5 byazagira umumaro na Vava yaruhukira mu mahoro. Buriya hari amahugurwa nigeze njyamo bavuga ko ikintu cyitwa roho nimba umuntu apfuye nka kuriya biba bimeze nk'ibitunguranye nubwo yari arwaye ariko rurapfu rwa Vava rumeze nk'urutunguranye. Ni ukuvuga ngo roho yiruhuka
Nimba ya cyakintu yashakaga gukora uko gikoze ari uko gikoze. Bagose barabituganirije igihe kimwe. Yego. Nduvuga ngo rero vavazaro buriya roho yizaruka. Nimba umutima inzozi yari afitiye umuryango. Inzozi zo kubakira mama we. Zirangiye. Izo nzozi iyo nzu mama we namara kuyijyamo. Ruhize izerekeza igomba kwerekeza. Wabyumvishije? Yego. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ahubwo umuntu wakundaga vava wumva hari umutima afite yagashyigikiye inzozi za vava. Erega vava aracanariho mbese bari abana ntibahari. Yego abana baracyari. Njyewe rero ndashaka kuzajya kureba mama we vuba ahangaha. Uzansiga nanjye nzajya kumureba. Icyo kintu cyanagarutsweho bavuga ati abajya mushinyagurira bo hari n'akantu bigeze bamuhereza abandi bagaza bavuga ati se ni ngombwa mubimenye ko bakamuhaye. Kubwo inkuru n'ibiganiro njye nkeneye ko ndambikaho n'ikiganza akavuga uti ndakubabariye. Mugisha ababyeyi uko ubona kuko ubu hari ibintu ntapfa kwakira nimba yarandebye akabona araho mvuze akababara. Yego. Kuko na dogita emureka kanamushaka kuko na dogita emu we tuzahura vuba. Ariko birakwiriye rero abantu regani bareke tubane n'abantu bose neza kandi amahoro twere kwitana ba mwana no gutukanira hariya gutya na gutya by'ukuri. Ukuri tuvugishanyije ukuri ntago mu kinyarwanda cyiza buriya uzaze kera afite kariya gakombe ari kwiborosa. Uzi mu kinyarwanda cyiza ibyo bisobanuye. Muri kariya kanwa kari arimo yiborosa Jihad na DJ Buriyani. Buriyani cyo mu kinyarwanda cyiza ni ubushinyaguzi nabyo bigize icyaha. Rero ni ukuvuga iki asaba imbabazi cya mbere n'ibyo yakoze yaba yavugaga ndi kubishyura nta mukristo ugira inzigo. Ikindi cya kabiri ntibanangana. Yego. Ntibanangana mu buryo bwose kandi yaba mu buryo bw'ibifatika n'uburyo bw'ibidafatika ntaho bahuriye. Rero buri kintu cyiza cya mbere kibaho ni ukwininira umuntu gusuzuma agaca bugufiya. Twisoreza ikiganiro n'akasa Imana yatugirira neza. Tugana ku musozi w'ikiganiro ni irihe somo bigomba gusigira abantu bantu baba kuri social media ariko badakora nk'ibyo twe dukora ahubwo bakurikirira twe ibyo dukora. Kamvugira ijambo kandi mu buryo bwiza tuzuze ibyo ari byo byose. Yego. Leta y'ubumwe yatumye tutakirwara amavunja. Ituma tutakiba muri nyakatsi. Yego. Ituma tutakiryamira ibirere. Ituma tutacyambara ibirenge. Ituma kwivuza bimeze nk'ubona aho umuntu agira mituweli. Ntago kucaka akavuye ko kuri YouTube bizayinanira. Nabyo birashoboka. Icyo navuze uracyumvishe. Bivuze ngo Imana ishobora kukurwara ariko inakurwaje. Arabanira bibikiye. Ni byo jambo shorejeho ngiye ntuge n'ibintu mbaza. Mwakoze cyane turabashimiye kandi nizeye neza ko n'ubutaha buriya abantu bamaze gusobanukirwa uruhande rwanyu muherereyemo ndetse nizeye neza ko mwamaze gufata n'ingamba zitazahinduka. Reko nanjye yo mbifurize gukomeza kubwa neza kandi mbifurize no kuhamuka ronka mu byo mukora byose. Mwakoze cyane.